Nkimara kubona ko umwana atwite, nahise ngwa muri koma. Sezerano za televiziyo zikuzanira ama interview adasobanutse ngo harimo ibishegu n'ibindi byose. Sezera ibyo byose, kuko Ibendera TV iyi ni isakazamashusho, ikaba televiziyo ikorera kuri YouTube, ikuzana ibiganiro byose bishoboka. Ibendera TV, nyaruka nyaruka udasanga abandi bamaze kugerayo bakagutanga iby'ubwenge, ibiganiro hirya no hino, abahanzi ndetse na comedy, ibiganiro, ama interview, ndetse kandi urahagera usanga n'ijambo ry'Imana. Ibyo byose ni ukugerayo gusa. Andikamo Ibendera TV maze ukore subscribe, like na comment, ukomeze unezezwe na byinshi bashyiraho kuri Ibendera TV. Ibendera TV, ihuriro ry'ibiganiro by'ubwenge, abanyamakuru bujuje ubumenyi. Nitwa Abahuje Inkindi Josephine, nkaba ntuye muri uno murenge wa Fumbwe, akagari ka Sasabirago, umudugudu w'Irukwaye. Mpagaze hano rero nk'umubyeyi ugiye gutanga ubuhamya wahuye n'ikibazo cy'ihohoterwa ry'umwana. Njyewe umwana wanjye yahohotewe afite imyaka 14, ahohoterwa n'umukozi wo mu rugo nari mfite. Ubwo rero barabanye nk'abana mu rugo, kuko umuhungu yamurushaga imyaka. Umwana urumva yari afite imyaka 14, umuhungu yari afite imyaka 23. Ubwo rero umwana yabije kubimbwira nyuma ko hari utuntu yamushukishije, bakora imibonano mpuzabitsina. Kuko umuhungu yari mukuru, yaje kubona ko amuteye inda, ahita yigendera. Muri iyo minsi umwana mbona ubuzima butangiye guhinduka, umwana ararwaragurika. Umwana papa we amuzana hano kwa muganga. Amuzanye, ubwo ntibyakunze, umwana aragumye ararwara. Nanjye nza kumujyana mu rindi vuriro, ariko mbona umwana aranze, arakomeje ararwara. Umwana rero naje kumwegera, ndamubaza nti: "Se ko ndandi kukuvuza ariko indwara ntiboneke kandi bikanga, aho ntiwaba hari umuhungu mwaba mwarakinnye mugakora imibonano mpuzabitsina?" Umwana yarambwiye ati: "Ntawe twakinnye." Nkanjye nk'umubyeyi rero narashishoje, ndavuga nti: "Ibyo ari byo byose bamujyane ku kigo nderabuzima bagusuzume, turebe yenda ko utaba waragize inda." Umwana namuzanye hano, bamukorera ibizamini, nsanga umwana aratwite. Nkimara kubona ko umwana atwite, nahise ngwa muri koma. Nta kindi cyanteye kugwa muri koma, narebye uko umwana angana, umwana w'imyaka 14. Ubwo njya kumuzana, nabwiye papa we nti: "Ndabona umwana yanga akaremba, reka tujye kumusuzumisha turebe." Nimara kumusuzumisha rero, nsanze byaragenze gutyo, nkagwa muri koma. Navuze intubu, ndahinguka mu rugo ngo iki, ndabivuga ngo iki? Ariko ubwo narihanganye, nta handi nari bujye, nta n'ikindi nari bukore. Nagiye, ngeze mu rugo mbibwira papa we ngo umwana aratwite. Ubwo umwana nawe nyine, papa we yahise agwa muri koma. Arangije arambwira ati: "Rero nta kundi twabigira, ubwo nyine ikibazo kiravutse, tugomba kucyakira kandi tukacyihanganira." Namubwiye nti: "Se ku mwana ni mutoya, ubu ngubu turabyihererana, tubyihore two kugira n'ubuyobozi tubibwira." Byongeye nkanjye noneho nirwa mbishishikaza mu mudugudu nk'inshuti z'umuryango. Ubwo ngubwo papa yarambwiye ati: "Ngewe ibyo nta kintu na kimwe ngitekereza, nta n'icyo nyumva." Atubwira: "Ibyo ushaka ukora ibyo." Ubwo rero narakunyarukiye, njya kuri RIB kubatekereza ikibazo nahuye nacyo. Nkigerayo natanze ikirego cyanjye. Maze kugitanga, bambwira ati: "Reka dutegereze umwana azavuke, ariko noneho ntabwo bigarukira aha, jya i Rwamagana muri Isange ubabwire ikibazo cyawe." Ubwo naranyarutse ngerayo, ndabibatekerereza. Maze kuyibatekerereza, banjyanye ahantu hiherereye, turaganira. Tumaze kuganira rero, barambwira ati: "Nta kindi kintu gitumye tugushyira hano ngo tuganire. Hari ababyeyi bamwe na bamwe bajya baza bakatutegeka ko twabakuriramo inda z'abana babo. Rero narabwiye nti mu cyifuzo cyanjye." Ntabwo nifuza ko inda y'umwana wanjye yavamo nubwo atwite. Icyo nifuza ni uko uwo atwite yavuka, akavuka ari muzima, n'umwana na nyina agasigara ari muzima, n'ubundi ubuzima bwazakomeza. Ubwo icyo bankoreye nyine, barakomeje babungabunga ubuzima bw'umwana, baguma kumuba hafi, bamukorera ibizamini, bareba ko umwana mu nda ya nyina ameze neza. Ni ukuvuga ngo ubwo umwana yagejeje rero igihe aravuka. Ariko ubwo nsubiye inyuma gatoya, umwana yigaga mu wa kabiri segonderi. Umwana wanjye nyuma yo kubona ko atwite, naramubwiye: "Se mwana, ko ureba utwite ukaba wigaga amashuri, urayahagarika, ntabwo uzongera kwiga? Ntabwo ushaka kwiga?" Ati: "Ngewe ndashaka kwiga." "None ko utwite, bigende gute? Nkwihorere ukomeze amashuri wige?" Ati: "Nta kibazo, nziga." Ni ukuvuga ngo inda yarayiganye, yarinze abyara. Itariki yabyariyeho niyo bafunzeho yarakoze ibizamini. Ni ukuvuga ngo yabyara ari mu kwa 11, mu kwa mbere hafunguye amashuri, akomeza kujya kwiga umwaka wa gatatu. Ubwo yari bafunguye nk'uko umwana yari amaze kubyara, nasigaranye uruhinja rw'ukwezi n'igice. Narasigaranye umwana, akomeza amashuri, ajya kwiga. Bamwe ntibyabashimisha ukuntu nsigaranye uruhinja rw'ukwezi n'igice, ndutesheje nyina, rutonze amashereka ya buri saha buri saha. Bati: "Buriya ibintu akoze ni ibiki?" Ati: "Yareka umwana akonsa umwana we, n'aya mashuri akayareka, cyangwa se akazaba yakomeza ikindi gihe." Ntabwo rero njye mu mutima wanjye byankundiye. Umwana naramusigaranye afite ukwezi n'igice. Ubu ngubu umwana arangije wa gatatu, ubu yarakoze, agiye kujya mu wa kane. Ku bw'iyo mpamvu rero, numva ko inzira naciyemo ari ndende, n'ibibazo nahuye nabyo ari byinshi, ariko narihanganye, kuko naratekereje nsanga uwo mwana yari umwana mutoya, ibyamubayeho ntiyabiteguye. Ndavuga ngo: "Ese uyu mwana nimba ahuye n'ikibazo, nanjye nimutererana nkamwongerera ibindi, uwo mwana azagarukira hehe?" Kuko hari henshi tugenda dusanga, ugasanga umwana ahuye n'icyo kibazo, mu rugo umutekano wabuze, mu rugo ibibazo byavutse, ndetse n'uwo mwana bikamukurizamo n'ibibazo byatuma yajya no kwiyahura cyangwa no mu bundi buzima butari bwiza bubi. Ariko ngewe icyo ntabwo nagitekereje. Navuze: "Ndaje mubungabungire ubuzima, ndetse mbungabunge n'ubw'umwana we, kugira ngo muri ya minsi izaza nawe azagire intambwe yabasha kwiteza nk'umwana wize." Inama rero nagira ababyeyi turi hano, nakayigira yenda n'abana, ariko nta bana bari hano. Nagira ngo ababyeyi tujye tuba hafi y'abana bacu, tubagire inama, cyangwa mu gihe bahuye n'ikibazo ntitukabatererane ngo tubahahane, kuko niba ikibazo kikuvukiyeho, nta wundi uzakikwakira, nta n'undi uzakikuruhura. Ikibazo ni icyawe. Icyo nagira ababyeyi inama ni uko bajya bahora hafi y'abana babo, bakabungabungira ubuzima, ubundi ubuzima bugakomeza. Murakoze.